Pablo Escobar Ibandi, umugizi wa nabi ndetse n'umucuruzi w'ibiyobyabwenge, ari muri bake babayeho babashije kugira ubutunzi buhambaye ku isi, babikesha ibikorwa bibi birimo gukorana n'udutsiko tw'iterabwoba no kwica abaturage bagiye batandukanye, ndetse atibagiwe n'abayobozi bakuru mu nzego z'igihugu. Tukaba dutangiye kureba amateka ya Escobar, mukaba mugiye kuyagezwaho na Muhire Ashraf kuri Precision TV. Emiliano Escobar Gavalia, benshi bamenye nka Pablo Escobar, ni umucuruzi w'ibiyobyabwenge n'umwicanyi kavukire muri Colombia, akaba ari we wari ufite isoko rinini rya kokayine. Mu gihumbi kimwe 1980, kokayine yacururizwaga muri Amerika ku kigero cya 80% yabagariye. Ibi byatumye mu gihe cye yarashyizwe ku mwanya wa mbere mu bafite agatubutse ku isi ku rutonde rukorwa n'ikinyamakuru Forbes Magazine. Escobar yimariyemo gucuruza ibiyobyabwenge neza neza ahagana mu gihumbi kimwe 1970, nubwo yahurizwaga hamwe n'andi mabandi mu gushinga agatsiko k'abantu bacuruza ibiyobyabwenge kazwi ku izina rya Medellin Cartel. Bajya bavuga ko nta murozi wabuze gikarabya. Escobar yagiye akundwa n'abaturage bo mu mujyi yavukiragamo bitewe n'uko yateraga inkunga ibikorwa by'urubyiruko n'imikino itandukanye, ariko byaje guhinduka arangwa n'ubugizi bwa nabi bwatangiye kwica abantu harimo n'umuminisitiri umwe. Escobar yavutse kuri tariki ya mbere Ukuboza 1949, avukira muri Colombia mu mujyi wa Rio Negro, akaba yari umwana wa gatatu mu muryango w'abana barindwi. Amaze kuvuka, umuryango we waje kwimukira mu mujyi wa Medellin bitewe n'urugomo rw'insoresore zo muri Rio Negro. Escobar yavutse mu muryango wifashije kuko se yari umuhinzi mu gihe nyina yari umwarimu. Escobar yize igihe gito muri kaminuza yitwa Autonoma Latinoamericana of Medellin, ariko ntiyaharangirije kuko yahise atangira kujya mu bikorwa by'urugomo nko kugurisha amataba atemewe na leta n'amatike mpimbano, kandi yahise atangira no kwijandika mu bujura bw'imodoka. Mu ntangiriro zo mu gihumbi kimwe 1970, Escobar yatangiye gucuruza ibiyobyabwenge ndetse no gushimuta abantu kugira ngo imiryango yabo ijye imuha amafaranga abarekure. Mu gihumbi kimwe 1976, Escobar yashinze agatsiko k'abagizi ba nabi bacuruza ibiyobyabwenge akita Medellin Cartel. Aka gatsiko kagemuraga kokayini kakanakora amayira acumiye ibyo biyobyabwenge yerekeza muri Amerika. Mu gihumbi kimwe 1980, Escobar byatekerezwaga ko agemura kokayini iri hagati ya toni 80 na 90 muri Amerika yivanye muri Colombia. Ibi byatumye Escobar aba umwe mu bantu batunze agatubutse ku isi, bituma atangira no kwica abashaka kumwitambikira mu bucuruzi bwe, ndetse na polisi n'abanyapolitike n'abacamanza atabasize. Mu gihumbi kimwe 1982, Escobar yaje gutorerwa guhagararira ishyaka riharanira kwibohora Libero Alternative Movement, aho yinjiyemo afite imishinga yo kubaka amazu n'ibibuga by'imyidagaduro mu gace yiyamarije aturutsemo. Ibi byamwongereye igikundiro ku baturage bo mu gace avukamo. Nubwo byari bimeze gutya ariko, Escobar yashakishwaga na leta ya Colombia n'iya Amerika, ariko agenda asimbuka imitego bamugabagagaho. Mu gihumbi kimwe 1991, Escobar yaje kuva mu nteko ishinga amategeko arangije abwira leta ya Colombia ko imuha amafaranga menshi maze akayishyikiriza ikamufunga, yarangiza ikabwira Amerika ko yamufashe. Ibi byarakunze, Escobar arafatwa akatirwa imyaka 5. Igitangaje ni uko iyiswe gereza yarafungiyemo yari yarubatswe na nyirubwite ari we Escobar, ikaba yari inzu y'agatangaza wagiranye na hoteli y'inyenyeri 5. Buri kimwe cyose cyari kigezweho muri icyo gihe twavugamo: ubwogero bugezweho, inzu z'utubyiniriro, inzoga zihenze, kandi buri wa gatanu hinjiragamo abakobwa baje gushimisha Pablo Escobar nabo bari barafatanywe. Inzu yari izwi ku kazina ka La Catedral. Mu gihumbi kimwe 1992, Escobar yaje gucika iyi gereza mu buryo bw'amayobera anyuze mu buvumo yari yaracukuye munsi y'iyi gereza.
ajya kwihisha mu misozi ya kure aho yagumaga inzego z'umutekano zashaka kumwimura muri gereza irinzwe cyane kuko aho yabaga hari nkiwe. Uku guhora ahunga inzego z'umutekano kwaje gushyira iherezo kuri ka gatsiko ke kazwi nka Medellin Cartel, maze aza gupfa afashwe na polisi ya Colombia mu gihumbi kimwe 1993 nyuma y'umunsi umwe yijije isabukuru y'imyaka 44. Esco Pablo yasigaye mu mitwe ya benshi nka Robin Hood wo muri Colombia bitewe n'uko yafashaga abakene, abandi basigaye bamufata nk'umunyabyaha ruharwa. Umuhango wo kumushyingura witabiriwe n'abantu barenga 25,000. Pablo Escobar mu rukundo ni muntu ki? Mu gihumbi kimwe 1976 Escobar yashyingiranywe n'umukobwa w'imyaka 15 witwaga Maria Victoria Henao, baza kubyarana abana babiri, umuhungu witwa Juan Pablo ndetse n'umukobwa witwa Emmanuel Pablo. Uyu munsi umuhungu wa Pablo Escobar yahinduye amazina yitwa Sebastian Malukin kubw'impamvu z'umutekano we. Nakoze cyane bakunzi ba Precision TV, bari kumwe n'umusore wanyu Muhil Ashraf, nakagaruka. Ciao ciao.